Ngace kubwiza reka nsubize uyu muntu wambajije niba iyi miti dukoresha yo koza amenyo ituruka mu nganda zitandukanye ntangaruka yatugiraho. Iyo uvuze imiti yo koza amenyo abantu benshi bahita batekereza umuti rukumbi wamamaye cyane kubera umugabo nigeze kubabwiraho. Umugabo nawe wabiciye biracika cyane ya yaramamaye uyu mugabo mugabo witiriwe wa muti w'amenyo uzwi cyane. Abantu bajya kuri boutique bakabaza bati muduhe korogate, kandi korogate ubwawo ni umuti w'amenyo, ugasanga bamuhaye n'undi utari korogate cyangwa se ngo muduhe korogate yitwa gutya na gutya. Korogate rero ni umugabo wabiciye biracika cyane mu mateka, bikanavugwa ko ibyo yagezeho byose yabigezeho kubera Imana. Iyo uje muri Afurika cyangwa se ku isi hose, ahantu hose bakoresha umuti woza amenyo, abantu benshi imiti yose yoza amenyo yahawe izina rimwe. Abantu bahuriraho bahurira ku izina nyine rya korogate. Korogate rero ni umuntu, ni umuntu wabayeho mu mateka, ni umuntu wabayeho mu mateka nyine wubatse izina kugeza ubwo izina rye ryamamara muri urwo rwego. Uwo mugabo rero yitwa William Korogate, niwe wazanye uwo muti w'amenyo witwa korogate uramamara uramamazwa. Ni umugabo rero w'umutsinzi mu ishoramari, ibicuruzwa bye byigaruriye imitima y'abantu benshi ku isi ku buryo ibicuruzwa bisa n'ibye nabyo bimwitirirwa. Tekereza nko kubaka izina ku buryo buri gicuruzwa cyose gisa n'icyawe kikwitirirwa. William rero Korogate yavutse ku wa 25 Mutarama mwaka w'1783, avukira mu Bwongereza. Yaje rero kwitaba Imana ku itariki 25 Werurwe mwaka w'1857. Uyu mugabo yavutse mu muryango w'abakorogate n'ubundi, se yitwaga Robert Korogate. Uyu muryango rero waje guhunga uvuye mu Bwongereza uhungira muri Amerika mu gihe cy'intambara za gisivili. Se rero yari umuhinzi. William Korogate rero yakundaga cyane gukora amasabune aho yafatanyaga na se. Ma rero yaje gutangira business mu izina rye ku nkunga yari yahawe na nyirasenge, ariko aza guhomba mu mwaka umwe atangije business ye. Nubwo rero bitari byoroshye, William yakuye amagambo y'inkomezi muri Bibiliya aboneka mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 28 umurongo wa 20 kugeza ku 21, aho yasomye uburyo Yakobo yagiranye isezerano n'Imana ubwo yari ahunze. Yakobo ahiga umuhigati, Imana nibana nanjye ikandindira muri uru rugendo ngenda ikajyima ibyo kurya n'ibyo kwambara nkazagaruka kwa data amahoro, Uwiteka azaba Imana yanjye. Niribuye nshinze nk'inkingi rizaba inzu y'Imana, kandi ku byo uzajyuma byose sinzabura kuguha kimwe mu icumi. Ayo rero ni amagambo yasomye muri Bibiliya aramufasha cyane. William rero yasenze isengesho rimwe n'iri ngiri ubwo mushuti wo mu Kristo yamugiraga inama, bituma ahitamo rero guhereza Imana umutima we wose. Mu byo yageragezaga gukora byose William yiyambazaga Imana. Yaje rero kongera kwisuganya atangiza business ye mu gace kare gatuyemo n'Abadage mu mujyi wa New York. Atangira guha Imana kimwe mu icumi mu byo yinjije bwa mbere. Niko yatangira rero business ye na kompanyi ye. Iyo kompanyi ye nyine yitwaga Korogate. Yari ifite ibicuruzwa rero byigaruriye imitima ya benshi muri ibyo bihe ndetse na n'uyu munsi. Yagiye yaguka rero iva ku gukora amasabune, igenda ishinga amashami hirya no hino, nyuma aza noneho kwigarurira imitima y'abantu aho atangiye gukora Korogate. William yakomeje kuba rero indahemuka ku Mana kugeza ubwo yagendaga yaguka. Yavuye ku kujya ahereza Imana icya 10 akajya ubwo ayihereza 20%.
nyuma geraho ayiheza 30% no kurenzaho ukatanga umugabane mwinshi ku mana akarushaho kwinjiza amafaranga menshi no kumenyekana akomeza kugenda tsinda kugezana n'uyu munsi nyuma yuko apfuye rero mwaka w'1857 William Colgate kompanyi we yasigaye igenzurwa n'umuhungu we Samuel Colgate ya uyu muti w'amenyo rero wigaruriye nyine imitima y'abantu benshi wagurishijwe bwa mbere mu mwaka w'1896 nyuma ya mwaka w'1928 iyi business yaje kugurwa n'indi company yitwa Palmolive Pitt Company ivugurura uburyo uyu muti rero rukozemo formule barayihindura ariko izina rya Colgate nyine ryakomeje kugenda risakara ku isi yose abantu rero banenga uburyo iyi Colgate ubona muri iyi minsi meze kubera ko ihabanye cyane na Colgate William Colgate yatangaga mu myaka ye ko ibintu bye byinshi byari umwimerera ari bizima nta kibazo na kimwe biteye wari umuti koko ariko ubu ngubu ibintu dukoresha ni binyabutabire Nene mpamvu hari ubushakashatsi bugaragaza ko imiti y'amenyo hafi ya yose yingi mubona ituruka mu nganda yavanywemo ikintu cy'ubumuntu ahubwo yuzuyemo ibinyabutabire bimwe na bimwe umuntu atashidikanya kuvuga ko ari uburozi ku bantu uzacunge mu miti yose y'amenyo dukoresha mu ngo habamo ibi binyabutabire ngiye kuvuga nonanga harimo za fluoride harimo sodium lauryl sulfate harimo za propylene glycol harimo ibiryohera harimo food dyes nibindi bi produits by'ibikorano ibi rero babikoresha kubera ko biboneka mu buryo bworoshye kandi noneho bikaba bimara igihe kinini cyane icyo gihe rero babikoresheje urumva inganda zo zirunguka ntabwo bakomeza gukoresha ibintu by'umwimerere nk'ibyo William Colgate yatangije ariko ntabwo ndi kuvuga igikorogate gusa ndi kuvuga muri rusange imiti yose y'amenyo nk'ibi binyabutabire bya mbere bibiri mvuze nta muti n'umwe w'amenyo zitabonekamo ya izi produits rero ni zitumiye imiti y'amenyo nyine imara igihe itarapfa igahindura amabara atandukanye n'ibindi bavuga ko rimwe ku ijana ry'ibiyigize ari byo by'umwimerere muri iyi miti y'amenyo dukoresha rimwe ku ijana by'ibiyigize nibyo by'umwimerere mu gihe kera muri bira bihe bya Colgate n'ubundi atarapfa byibuze nka 80% by'ibyabaga bigize uwo muti byari umwimerere muri iki gihe rero ahubwo ibindi bisigaye biba ari uburozi ku rundi ruhande ni bibi ku buzima bw'ikiremwa muntu nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza nk'ikinyabutabire cya sodium lauryl iyi wayibona no muri za shampoo mu masabune no muri za labero ubushakashatsi bwa SLS bugaragaza ko uburwayi bw'uruhu n'ubw'amaso na kanseri z'ubwoko bumwe na bumwe bishobora guterwa n'ubu burozi uko bugenda bukwinjiramo gahoro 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 bushobora kuba bwateza uburwayi bukomeye cyane urabona ko rakuntu umuntu yibrosa kava nk'amaraso ari ukuntu ibi binyabutabire byinjirira mu kanwa bikaba byahura n'amaraso mu buryo bumwe cyangwa ubundi bikaba byateza kaga ubuzima bw'abantu habamo rero na za artificial sweetness iyi ngiyi ibamo za aspartame iboneka ariko no mu binyobwa nabyo biryohera bikorerwa mu nganda iyi ngiyi ishobora gutera allergy ku mubiri ya ishobora gutera umutwe ishobora kwangiza ishinya n'inyama zimwe na zimwe zo mu kanwa akazamo rero na zira za food dyes ibi ngibi bifasha mu gukora amabara yo mu miti y'amenyo kwa kundi ubona umuti w'amenyo ukabona usa n'icyatsi kibisi usa n'ubururu usa n'umutuku ya n'ibindi bitandukanye ubushakashatsi bwa Food Freedom Network buvuga ko iyi produit itera ibibyimba mu mpyiko hari ubushakashatsi bakoreye ku mbeba basanga ibinyabutabire byongerwa muri iyi miti y'amenyo n'ibindi bikoresho dukoresha tuguze mu nganda bishobora guteza ibibyimba mu mpyiko hanyuma habamo na fluoride bavuga ko irinda amenyo ariko hari umuburo waturutse muri FDA bavuga ko ari uburozi bukomeye ndetse ko nta mwana uri munsi y'imyaka 6 wagakwiye gukoreshwaho ikinyabutabire cya fluoride by'umwihariko
kigaragara muri imiti y'amenyo abantu bibroshesha yaturutse mu nganda. Yakwa kundi imiti y'amenyo yose birimo ibara ry'umweru ni artificial whiteness baba bakoresheje. Iyi produit nayo ishobora kwangiza amenyo mu buryo umwe cyangwa ubundi. Iyo se rero ishobora kwinjira mu maraso nka kumwe nyine wikomeretsa mu kanwa. Ishobora kwinjira mu maraso binyuze mu twenge tuvamo amatemba buzi yo mu kanwa. Ya bishobora rero guhura n'amaraso kugeza ku rwego bishobora kwangiza ibice bimwe na bimwe bigize umubiri. Niyo mpamvu hari ibihugu byinshi nagiye mbabwira bikumira zino produit. Nagiye mbabwira ko Ubuyapani, Korea biza mu bihugu bya mbere mu isi mu gukumira ibinyabutabire bikorerwa mu nganda. Niyo mpamvu rero abahanga bakoze buno bushakashatsi bahuriza ku kuba bagira inama abantu yo kwirinda guhora ukoresha imiti y'amenyo buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi. Bakubwira ko byibuze wagabanya kubera ko umubiri ufite ubushobozi bwo gusohora bimwe muri izi produits twinjiramo. Ukorera wibrosa buri munsi ukoresheje imiti y'amenyo bishobora kuba byakubamo byinshi ugasanga bitangiye guteza ingaruka mu buzima bwe bwa buri munsi. Batugira inama yuko byibuze wayikoresha nka gatatu mu cyumweru none ukajya uvangamo n'ubundi buryo bw'umwimerere. Ya ushobora gukoresha ubundi buryo bw'umwimerere kandi budahenze. Ushobora kwibrosa ukoresheje indimu, ushobora kwibrosa ukoresheje amakara, ushobora kwibrosa ukoresheje ibintu by'umwimerere. Hari ibintu by'umwimerere abantu bakoresha bibrosa bishobora kuba byarinda ko abantu bahora bakoresha imiti y'amenyo buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi. Hanyuma by'umwihariko waba ufite nk'ikibazo cyo kuva amaraso mu menyo ukirinda gukoresha imiti y'amenyo cyane. Kubera ko no haba hari ibyago byinshi yuko ishobora kukwinjiramo mu buryo buyoroheye. Amenyo rero ni igice tugomba nyine twitaho cyane gifitiye n'akamaro ubuzima bwacu. Kwita ku menyo ni ukugerageza no kujya uyakoreshaho ibintu by'umwimerere nk'aya makara rwose. Aya makara njya mbona hehera. Aya makara bagurisha, aya makara ni umuti mwiza wo koza amenyo. Aratubuka, ni menshi kandi atuma n'amenyo acya noneho kandi mu buryo bw'umwimerere. Wajya uyavanga rero niba uyu munsi wibrosheshe uwo muti w'amenyo ukoresha, ejo ugakoresha amakara, ejo bundi wenda ugakoresha uwo muti, ejo bundi ubundi ugakoresha, ukagenda ubisimburanya gutyo. Cyane ko nariya makara afasha mu gusohora imyanda mu mubiri. Waba uri koza amenyo rero burya iryinyo nicyo gice cy'umubiri kidashobora kwisana ubwacyo iyo cyangiritse. Iryinyo nicyo gice kidashobora kwisana ubwacyo iyo cyangiritse. No kuvuga ya amenyo wayakutse hakamera amenyo y'ubukure, aramenyo yo mu bwana avamo hakamera ndiyo yameze rero. Kugira ngo iryinyo rizongere ryisane ntabwo bibaho muri make. Nicyo gice kidashobora kwisana ubwacyo iyo cyangiritse. Nimpamvu iyo rikutse biba ngombwa yuko bashyiramo wenda irikorano, bashyiramo irikorano ari nayo bashyiramo ukajya uyakuramo ugiye kurya, wamara kurya ukongera ukayasubiramo nayo umurimbo muri make. Amenyo rero ni igice abantu bakwiye gusigasira cyane, ni igice abantu bakwiye gusigasira. Yes, nicyo rero nakubwira nabyo wa mugani bimenye nk'uko wabimbajije niba koko imiti y'amenyo hari ingaruka ishobora gutera ku magara y'abantu. Nibyo koko ibyo wavuze nibyo, impungenge wagize nizo cyane ko twigeze no kubigarukaho.